ikinzanye no kukwereka ibiri ku mbuga nkoranyambaga nahangaho ibintu bigeze do imbwa bayambitse bayikwije cyane ko lemon para dore na keke y'intubura nuko nyine ari imikino naho ubundi se ubu waha keke nk'iyi ngiyi abantu baje ku isabukuru yawe n'uburyo bamwe baba bashaka kwirira keke ukazabakira ibi birori si ubwo ntibijemo kidobya Yes way. Twashyizemo agasafuriya. Mire twagukubita. Ariko mwanwa. Ariko reka mwana. Kama masafa. Mise niba zineza papa safa. Tuuse kuri keke. lemon para aqui What the hell? Mire. Deja tu yafashe akantu atekeramo keka akadekora ibyo mbonyeho ndumiwe ayi Imana yanje waravuze ngo abantu bazatangara yewe ibirori bizamo kidobya se hari inkuru nasomye kuri Radio TV 10 mu kanya kashize Radio TV 10 Rwanda mu following kuri Twitter ndetse no kuri Instagram. Iyi nkuru iragira iti umugabo wari wakoreye ubukwe mu gace ka Nyambunde muri Kenya ngo yasize umugeni we aho bari biceye bari mu birori maze ngo amaguru yabangira ingata ariruka asiga mu rujija bari batashye ubukwe. Ubu si umusore yirukanse avuye mu bukwe bwe ibiki byari bimubaye ntatewe n'iki ibyo bintu ntabwo bikureba cyangwa atinya ibintu nk'ibi ego umugeri aho nawe wakwikangamo umenye ko mw'ibi birakubaho nawe wayabangira ingata hakiri kare akwiyamyama ariko ubukwe buraba kandi bukagenda neza byose ntabwo bigenda nabi nk'aba bageni barimo kugenda n'amaguru maze iminsi mbona iyi video yabo izenguruka ku mbuga nkoranyambaga. Aujourd'hui aussi c'est un autre. Umugeza yananiwe. Lemon para aqui. kandi tumara gukira nkawe urabona ukuntu bishimye barabishimye si abakire gusa aho twari igihe usanga abakene bishimye kurusha abakire. God have mercy on us. Gusa ibipfa byo hari n'igihe biba byarapfuye na kare abana b'ubu bura nk'uyu I wonder ndiwanda kubaza
nguriya mugore ugurutse niba ari umugore niba ari igiki mbonye uguruka kancika ngafata wowe mwakoraga iki mu mateke yanjye nandi kura kwa uri umukobwa nanjye akareba ko ndi umuhungu agahungukanye n'agakobwa ke bikagirana imishikirano ngo iki ngo yamaje kumbwira ngo hari uyoka rwizengereje arango manze nge kurwica none hageze yarambwira ngo ariko mvuga ibyo ndi kukubaza ariko ntateke twigeze twangiza ubundi uriya nuwaheze nsura Tereza ntabwo muzi Tereza wayapanga niwe mwari muri kumwe mu mateke yanjye wiya murozi urogwa karoga n'isazi turashize none erega mubonye amahushuka ariko ibigutiye ndabizi birabyenda byo byamuboreyeho ndabizi uriya araroga karoga niyonka n'umurozi wahuye na Tereza kwa Heri usezera ku miryango niba unayifite n'umurozi yagwa ko mwana wabuze sakabura n'urushaka Tereza uriya araroga karoga n'isazi uriya ni umunyamwaka amateke agiyemo ntiyari inzuza kandi agiyemo ziruma uriya ni umunyamaraso mabi kumena kiri muto nibyo aroga cyangwa waba wararogaga Tereza araroga karoga n'isazi aroga ubwo mu kanwa aroga ubwo mu umurima yagezemo ntiwari waye amateke buracya yanambye uriya bamutanzaho ibitambo muri Nyabingizi byumva uriya ni umunyabyumba barazubakiye zarabwaguye zarabyaka none nanamugize ibyo birayegwa mana we nuko nyine urwishigishiye zararuso muririwe nturaye nanamugize we ibyo ni akazi kawe nushaka ube wamugize ibyo wamugize ntibindebe ubwo watakayemo n'awatakaramo nyine ubira mu mateke mpagurukira mu mateke ubu natikuye umurozi hanisoni muntu w'umwana ungana utyo ukajya kuryamana na Tereza w'umurozi w'umupfakazi umugabo yamurayeho rimwe arapfuye damaye uramenye ako kantu ni kabi ubundi nshaka kukubaza Tereza ego ko mana yanjye singe gupfa yemwe mwabagore mwe yemwe mwababyeyi mwe mujye mukora siporo dore siporo ni ubuzima siporo ni nziza rwose imyaka yanjye umaze kugera 66 ndasengera 67 ngira ngo naje ndi kumbago kandi bimaze igihe kinini imbago ngeraho nzireka ahantu ningira akamaro gukora siporo ukuze ahubwo njya mvuga ubujiji ni bibi cyashyizeho siporo kirakabyara ariko we nubwo uri muri siporo ntatera indo siporo wambaye iyi myenda wambaye ntabwo ari gukora muri siporo reba uburyo abikora we nuko nyine bagira kwikinira komedi kugira ngo abantu baseke naho se ubundi ibi ngibi bibaye byo wabyita iki ubujiji ni bibi abantu batize bamera nk'ibigori batize wowe wize byakumara benze ya mbere wowe uko wize setande byakumara iki reka ngumbire benze n'umuntu wayi n'urwagwa rw'abitonge nta kibazo cyatanga mwebwe se mwarize uvuga indimi zingahe indimi 12 no muri abo ngwe nawe utavuga indimi zirenze 6 uvuga indimi wowe uvuga indimi zingahe 12 uvuga icyongereza igifaransa yego iringara yego igiswahili yego ikiganda yego ikinyespanya vuga mu cyespanya limoni parankwi oya ngerageza ariko nawe warikandagiyemo ndavuga ishuri da hari akongereza gake se wamenye akongereza namenye naka bantumiye kuja kubwiriza na nkuru muri Kenya noneho barandika ngo Profete Sekazuba guforomo Rwanda noneho Profete ko banandakazi numva bashizemo na foromo ni igiki noneho ariko Imana irakabyaranyigishije na foromo nzayibyiniriye Imana foromo narayimenye noneho nje kubaza umwana wari warize icyongereza kimbwira foromo ni igiki sha mwana arambwira ngo foromo ngo na hantu zaturuka wowe suzi iki inzovu World Cup urabona hari ikipe ivuga ati yagiye muri cup yagiye mu mwiherero World Cup bafashe igikapu cy'abagishyamo imyenda godi bagiye mu mwiherero bakabwita responaperi bose yagiye muri hoteli wa mugabo ubu se nk'ahasi ho bahera bavuga ngo umuntu yasinze arimo kugenda yandika 8 dore umusinzi we yego inzoga zamushoreye ego ko mana yanjye singe gupfa
nawe ibi ni ibyago mu bindi. Subhanallah sanu. Yana kafra. Tunakuja mbele. Hey. Mzendo sasiye. Tena mama mko wapi? Tunakuja mbele. Reka tuzanasubira ubutani twa Escafish. Ariko kandi mujye munanyuzamo mu kata no muziki rwose. Ubuzima ni bwiza nibwo bamwe babagoye ariko hari n'ababa bishimye. We. Tena mama Simoni, tunakuja mbele. Tunakuja mbele wote. Wait. Tunaingia katikati. Chana. Wanaenda wote chini. Hey. Wewe, tana kumbe. Aha, goodness. Wapi sangula namna hiyo? Cheza. Wow.